Igihugu cyuje imisozi kirangwa no guharanira imibereho myiza kandi irambye y'abaturage, haba mu duce tw'icyaro cyangwa tw'imijyi, n'iterambere ritanga amahirwe yo guhanga umurimo no gusigasira umuryango kandi utuye heza. Mu nyemerere mbatembereza akarere gafite amahirwe menshi. Akarere ka Kamonyi kazaba karangwa n'udushya twinshi tuzahindura amateka yako mu rwego rw'iterambere bitewe no gushyira mu bikorwa igishushanyo mbonera cy'imikoreshereze y'ubutaka cyateguranywe ubushishozi n'ubuhanga. Tubahaye ikaze mu karere ka Kamonyi rero. Akarere karangwa n'uburanga bw'umwimerere. Uhereye ku Ruyenzi, agace kazwi nk'umujyi mukuru w'akarere kandi karangwa n'ibikorwa by'ubucuruzi na serivisi zitandukanye, gateganijwe ko kazaba ihuriro rya serivisi zijyanye no gucunga imari mu buryo bwo gushyigikira ibikorwa by'ubucuruzi bigenda birushaho kwiyongera. Biteganijwe kandi ko mu tundi duce tugize imbago z'umujyi w'akarere hazajya imiturire iteguranywe ubushishozi n'ubuhanga. Ariko inkuru y'ibyiza by'akarere ka Kamonyi ihera mu marembo y'akarere, ahateganijwe inyubako y'icyitegererezo yiswa amarembo y'akarere ka Kamonyi. Ku kiraro aho akarere gahana imbibi n'umujyi wa Kigali, amarembo y'akarere ka Kamonyi atanga ikaze mu gace k'umujyi kagizwe n'uruvange rw'inganda nto, ubucuruzi, imiturire, imyanya igenewe imyidagaduro na siporo ishingiye ku mazi. Inyubako iranga amarembo y'akarere ni kimwe mu bigaragaza amahirwe atandukanye ku bantu bose mu iterambere ry'akarere ka Kamonyi. Ni naho hagaragaza urugwiro mu karere ka Kamonyi, ariko nanone biteganijwe ko hazaba ihuriro ry'ibikorwa rusange ry'abaturage. Ni naho hateganijwe imodoka z'amashanyarazi zigendera ku migozi mu kirere. Mu kanya gato uvuye ku marembo y'akarere winjira mu gace k'umujyi ahitwa ku Ruyenzi, bishobora kuba byatwara umuntu nibura iminota 15 kuhatambagira. Agace k'umujyi kagizwe n'uruvange rw'ibikorwa by'ubucuruzi n'izindi serivisi zikunze kuboneka mu mujyi. Hateganijwe kandi ibikorwa by'ubucuruzi bitandukanye, inzira z'abanyamaguru zitunganye, resitora z'umwihariko, ahantu hari ibikorwa by'imyidagaduro nka bimwe mu bintu biranga umujyi wa Kamonyi. Mu rwego rwo korohereza urujya n'uruza ku bantu n'ubwikorezi, hari umuhanda munini uteganijwe ufite umwihariko mu ihuriro ryawo, aho imihanda igerekeranye ifite n'uruzenguruko rugabanya ubwinshi n'urusobe rw'ibinyabiziga. Reka tunakugezeho imiterere y'agace kiganjemo ibikorwa bikomatanije. Aka ni agace karangwa n'imikoreshereze y'ubutaka mu buryo butandukanye bijyanye n'imiturire myiza nk'amashuri, ibyanya rusange, ahantu hagizwe ubusitani, insengero, byose bihurira ku muco n'umurage w'akarere, bityo bigatanga ituze n'ishya ku miturire y'akarere ka Kamonyi. Nyurwa n'uburanga bugize uduce twatoranirijwe gukorerwaho ibikorwa byo kubungabunga ibidukikije, ari nabyo byitezweho ku bifatizo y'imiturire ijyanye n'iterambere rirambye. Gushimangira, kwita no kubungabunga ibishanga bituma nibura benshi bashobora kugira amahirwe yo kumenya byoroshye ibijyanye n'uburanga buranga akarere ka Kamonyi. Ibi byose bikorwa hifashishijwe ibikoresho bitangiza ikirere, ari na kimwe mu bintu by'ingenzi mu iterambere rirambye ry'imijyi, kandi benshi bazaboneraho amahirwe yo kureba ubwiza bw'akarere ka Kamonyi bicaye mu modoka zigendera ku migozi mu kirere zica hejuru y'ibyo byanya bitoshye bigizwe no kubungabunga ibidukikije. Icyanyuma mu mishinga iteganijwe guhindura isura n'amateka y'umujyi w'akarere ka Kamonyi n'agace ko mu nkengero z'umujyi ahitwa Bishenyi kaberanye n'imiturire, kandi biteganijwe ko kazaba kagizwe n'ibikorwa nkenerwa ku bagatuye birimo amashuri, amavuriro, ubusitani, ibyanya rusange, inzira z'abanyamaguru biteza imbere imiturire ibereye bose. Muri aka gace ni naho hateganijwe isoko rya kijyambere hafi n'ahasanzwe hari gare ya bisi mu rwego rwo korohereza imigendekere n'ubuhahirane, byose bigamije guteza imbere imibereho myiza y'abaturage. Nanone hateganijwe imiturire iteza imbere imikorere, imibereho n'imyidagaduro ku batuye mu masantere yunganira umujyi wa Kamonyi. Mu murenge wa Rukoma hateganijwe ibikorwa bijyanye no guteza imbere ubumenyi na serivisi zisigasira ubuzima bwiza mu iterambere rusange ry'abaturage. Mu gace ka Mugina hateganijwe ibikorwa by'ubucuruzi bunini n'ubuto, kandi hagatanga n'andi mahirwe ku bindi bikorwa by'abikorera. Ibi bikorwa biteganijwe byegeranye na gare ya bisi mu rwego rwo korohereza imigendekere n'imihahiranire ku baturage no guteza imbere gukorera ahantu hatanga umusaruro kubikorera n'abahaturiye. Hari akandi gace gateganijwe guteza imbere ubukerarugendo hafi n'ibitare bifite amateka ku murage w'akarere ka Kamonyi. Aka gace karangwa n'uburanga n'umuco nyarwanda, bityo rero bigakurura ba mukerarugendo kugenderera no kunyurwa n'ubwiza buranga akarere ka Kamonyi. Ku bindi bice by'icyaro biteganijwe ko hazashyirwa ibikorwa bigamije guteza imbere imiturire ijyanye n'iterambere ribereye mu duce tw'imiturire, kandi kugira ngo buri wese yisange atuye neza bijyanye n'icyerekezo n'iterambere ryifuzwa, kubungabunga no kongera gutera amashyamba no kurinda ubutaka bugizwe n'ibishanga nabyo bizarushaho kugarura ubusugire n'umwimerere w'ubutaka, kandi byitezweho kuzaba kimwe mu bisukura amazi y'umugezi wa Nyabarongo.